ingabo zigatabara zikabahiga mu masaka zikabasanga mu bishimo by'imishingiriro bafatanije abaturage ari igihe gikomeye yego ubundi burabihakana ariko nibikomeza kuba ngiye uko mbitekereza nk'umuntu ntekereza ko atari ibintu byaba kabiri gatatu ngo byihanganirwe abantu bashaka gukinira ku maraso y'abantu yamenetse Kensi imfura wacu nizere ko muri hose muguwe neza kandi uwa mbere mutangiye neza nawe umeze neza nanjye meze neza cyane nta kibazo na kimwe gahunda zifashe gute gahunda ziraho zimeze neza abantu barimo kwitabira ya gahunda yo gushyikira umupira w'amaguru kabone niba budafana cyangwa se ukunda ikipe ya Gasogi ariko kavuga umupira w'amaguru ari cyo ngomba kumarira hato abantu bishima nanjye nzavuge ko ari icyo nakoze twebwe icyo dushaka cyane cyane ni n'abantu batajya ku kibuga benshi nabo kugira ngo bagire uruhare bumve ko umupira ari uwabo kuko ibyishimo tugomba kubigira intego icyo nicyo cya mbere na mbere nashimira abantu benshi ugereranyije kuko umunsi tuzashyira haze imibare benshi bazatungurwa cyane rwose kandi ifuza ko aba bantu uwabikoze atajya ku mupira umunsi make ya mbere tuzakina twakiriye azaze ku kibuga arebe icyo yakoze kuko tuzafata ikipe tuyihane tuyigire nk'igipurizo muvuge muti voilà abagabo twashyigikiye ni sawa cyane ndabona babijemo neza nababwira yuko minsi iri imbere tugiye kuzana intare Rwabwiga intare y'umugara Rwabwiga mu mujyi wa Kigali abantu benshi bazayibona rero reka nizere yuko mwese dufatanya kurwanya covid asigaye bakadukomorera ibyo tuvuga mu kumva ko atari amagambo gusa kuko harimo abantu bavuga bati cyo koze bari abantu barishimisha barishimisha kandi ibyo koko kwishima ni intego ariko ndatekereza yuko byanze bikunze muzabibona bantu b'Imana byanze bikunze muzabibona abantu barimo kutugeranya n'abandi bantu bajya bivovota cyane barimo umugabo witwa Haji Manara ntago nshaka no kumumenya uwo nakazi ke abo bantu barimo kutugeranya n'abantu bivuga cyane turivuga ariko ntago tuvugira ku macandwe nicyo kintu cyane ariko gicyo basubiza ariko ndashaka kumbwira batatu muri bo kugira ngo mbahe ingingo ebyiri gusa zita zibarangiza burege ni byiza mbahe ingingo uyu munsi se kuwa mbere nzibahe bazigendera icyumweru cyose bazongere kwivovota wenda muri weekend zabaho izindi bambwire bakure yitwa Van Damme uwo nguwo nta n'ijambo afite nta n'icyo yanavuga Van Damme turamuzi si umufana ni umukozi cyambere Van Damme yabayeho muri za Tarako n'ibindi nk'ibyo ngibyo turamubona ahari n'ubundi ntago navuga ko Van Damme yavuga ko nta bafana agira avugira kuri bana ariko aba bafite bazana mu makamyo ya polisi abazana mu makamyo n'abahembwa tubireke dukomeze none n'abazakore kampanye atari woda bakora igikorwa nk'iki icya kabiri Van Damme twebwe twivugira ku magambo niba tuvuze ko tuzana mu rutahizamu international Bora Robota tukamushyira hano mu ikipe ya Rizome Integre we Van Damme murabivuga ushingiye kuki niba tuvuga ko tugiye kuzana Mark 5 rutahizamu international Rwanda Bertrand tukamuzana hano we uravugira kuki niba tuvuga ko tugiye kuzana Defenseur international Congolais tukazana Hervé Beabea tutavuga twaturi n'abantu bafite ikibazo mu mutwe by the way nkuko abakristo tugomba kwirata umusaraba n'agakiza ni nako natwe tugomba kwirata ibyo dukora ese ubundi umuntu atabivuze Rizome Integre bakumva ko baruhiye aba bose bakanda akanyenyeri 142 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 0 0 5 5 gatandatu karindwi akego bakashyigikira iki gikorwa bo bavuga ko ibyo bakora byaba bimaze iki reka rero nkubwire rero Van Damme urabivugishwa na stress ntabwo uragera mu mundeze twe twageze mu ijuru rito mu frere ibyo byonyine birahagije ngaho nagerageza akusanya avuga igikorwa nk'icyo ngicyo wagikoze ntuvuge rwaburi igiki ko n'Imana yamaze kurema ikabona isari nziza cyane ikishima ikaruhuka kubera ibyishimo byinshi cyane twebwe abana b'abantu koma simusubije ndumva musubije n'abagenzi be bumvireho katubitega amaso ko Van Damme reka nkubwire Nehemiya yavuze amaganya y'ibibazo Dawidi ashimira Imana so ubu twebwe reka twifate mu rwego rwa ba Dawidi uwo bibabaza ufite shoye kubabara ariko ntabwo ari ngombwa si waremewe
ushobora kwishima mu buryo ushoboye. Dukomeze. ubu rero ngiye kubaza bya bibazo byanjye. Yes. I Nyaruguru mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Ruheru, ntabwo nzi kusoma umurenge niba ari Ruheru niba ari Ruheru niko numvise bavuga. Ejo bundi mu gicuku hagana mu masaa 6 z'ijoro abantu bagiye bacya baraduka bararasa, ariko maze si ukuraswa ye. Hari umudugudu w'icyitegererezo hari utuyemo abaturage uri ku kilometero kimwe uvuye ku mupaka w'u Burundi. Bivugwa ko ari umugamba abo bantu bari bafite wo kwerekezayo bakajya kwica abaturage nka kwa kundi bishe abantu mu Kinigi. Urabyuka ukuntu abantu bishe abaturage hari i Musanze, ingabo zigatabara zikabahiga mu Masaka zikabasanga mu bishimbo by'imishingiriro bafatanije abaturage. Uribuka ko hari n'abagiye bazanwa n'abakecuru babafashe babazanye. Urabyuka twarabonye abakecuru babakurura babati hari n'abakwiye imishwaro bajya kugurisha igitoki ibihumbi hano. Igitoki 500, igitoki 300 ibihumbi, ariko barabazana. Aha naho harahadutse abantu ngo bagiye kwica abaturage muri uwo mudugudu. N'amakuru yatanzwe n'ubuyobozi, ariko n'abaturage baravuga ati koko iyo hataza kuba abasirikare uyu mudugudu ugomba kuba ari gushira, kuko bana babitwaje intwaro zinaremereye. Abandi ngo bicamo ikindi gice bashaka kwinjira mu birindiro by'ingabo. Haba mu mudugudu ntibagezemo, haba mu birindiro by'ingabo ntibagezemo, ariko umurima w'ingano bawunyuzemo, inzu y'umuturage bayirasa uruntu ntazi urwo ari rwo, ariko barirukankanwa bambuka basubira i Burundi ngo aho bari baturutse mu birindiro by'ingabo z'u Burundi. Zibafite n'ibiryo mu makopu byanditseho ko ari iby'ingabo z'u Burundi. Ni ibintu byanditseho ndibwira ko atari umuntu warayabyandika ijoro ryose. Mu kwiruka basiga imirambi ine inyuma n'ibitwaro bimwe na bimwe n'ibiryo ntamenya n'amandazi arimo, za super deep, twatuyoga twatunuri nako twarimo, utundu twinshi twari turimo. Icyo si cyo kibazo kuko ibyo byarabaye. Isi burya niko bizahora, buri gihe abantu batafite imitekerereze bazahoraho. Ariko babikoze ku munsi wo gushyingura umuhisi nyene cyubahiro Petero Nkurunziza. Yashyinguwe maze baraza bya biri kurera n'ibyo basize, bya bikopo n'ibyo byanditseho ko ari iby'ingabo z'u Burundi. Harimo ibyo kurya, harimo ibyo kurya, amashapure n'arimo sukari na super deep, na za simukadi, dore n'imiti, ariko dore n'amasasu n'ibindi n'ibikoti bya gisirikare ndeba bikiri bishya. Babikora ku munsi wo gushyingura uwari perezida w'u Burundi Petero Nkurunziza. Baturutse mu birindiro, niko bivugwa, mu birindiro by'ingabo z'u Burundi, bakubiswe basubira mu birindiro by'ingabo z'u Burundi. Hari ikinyamakuru cyo nabonye ngo bakiranwe ngo urugwiro mu birindiro by'ingabo z'u Burundi. Ngo wenda n'umunyamakuru washyushyaga urugamba, ariko simbizi wenda ariko byagenze ndarabibonye. Bya n'imbunda zabo zimwe muzafashwe yari bazitaburiye ahantu simbizi, ariko ngiziriya ibindi byo sinzi byari byo. Magazine uziko yagize ibintu by'ibigozi na za grenade ngiziri hariya. Utekereza ko ari iki cyatumye aba bantu bagaba ibitero ku munsi nyirizina wo gushyingura nyakwigendera Petero Nkurunziza? Mbere na mbere ndaza kuvuga mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ntekereza yuko bishobora kuba ari coincidence, uruhurirane. Uburyo bwa kabiri bishobora kuba ari imyumvire ya bamwe, nkuko nabonye ku nkuta nkoranyambaga bavuga yuko u Rwanda rwo rushobora kuba rwarahitanye Petero Nkurunziza. Ibyo byaranditswe, rumuhitana se gute, byaranditswe cyane, abantu bagenda babikwirakwiza n'ibindi, ariko icyamwishe twese turakizi. Bigaragara yuko yishwe no guhagarara k'umutima. Niko leta yabo yavuze. Ibi rero nanone ku bundi buryo bwa gatatu navuga
bishobora no gukorwa n'abantu wenda batifuriza leta nshya kuba yagira stabilite, bakavuga bati reka dutere u Rwanda mbere na mbere tubanze tubateranye burundu amahoro abure. Bishobora no kuba bateye barafite ndabifata mu buryo butatu. Uburyo bwa mbere barakanditse force de défense nationale du Burundi bigaragara ko byakorewe mu Bushinwa bifite garanti y'imyaka 3 ano pavandre ntibigurishwa. No kuvuga ngo rero icya mbere navuze yuko bishobora kuba ari uruhuririkanye coincidence. Icya kabiri bishobora kuba ari abiyumvishe bafite abaheza nguni bashobora kumva yuko gupfa kwa Nkurunziza wenda kuko bahoraga bavuga bati Rwanda n'umwasi tuzamumesa tuzakora ibiki, bakavuga bati reka wenda duhorere umuhisi byari byakese umwami yapfaga gashyingura. Biranashoboka ko banabikora rwose batayoboye ari ubwabo bifatiye icyo cyezo bati reka tujye guhorera umuntu wa bandeze. Bashobora kuba ari abarundi, bishobora kuba ari abandi, kuko kugeza uno munsi ntabwo baraduha amakuru y'abateye abaribo, cyetse ko abanyarwanda icyo bavuga ko bazimo abarundi bahakurya baza kwisuma ibirayi, baza kwigurira ibirayi n'ahangaha mu Rwanda. Hanyuma rero harimo ngo n'uwashatse umugore w'umunyarwandakazi. Iri ni itangazo rya leta y'u Burundi. Ariko reka nsoze ku cya gatatu. Icya gatatu biranashoboka yuko hari n'abantu bashobora kuba batifuza leta ya Evariste, bakavuga bati reka tumuteranye n'u Rwanda tube twakora ibyo byose. Biranashoboka yuko bishobora kuba ari abantu bari hariya nkuko nabyumvise ngiye cyane cyane mu ubushinjacyaha mu byo basomaga mu rubanza rwarimo ba retired major Madasiro n'abagenzi be bavuga uburyo bakiriwe n'igisirikare cy'u Burundi cyane cyane urwego rw'iperereza bafashe kwambuka amashyamba yo muri Kongo. Hari igihe wasanga ari bamwe muri abo ngabo leta y'u Burundi yiyororereye bari bageze igihe bakavuga bati noneho reka dutere. So ni ibintu bigoye kugira ngo umuntu abe yabimenya neza, ariko ibiri amahirwe ubwo aho baturutse hazwi, hakaba harimo abishwe bakamenywa n'abaturage n'abafashwe, hakaba hari n'abafashwe bashobora gutanga amakuru ku buryo buhagije. Ubwo byanze bikunze hari ibyo tutamenya twebwe nk'abaturage kuko rimwe na rimwe nta n'ibyo tuba dukeneye, ariko byanze bikunze hari ibyo tuzamenya byisumbuye ku byo tuzi uno munsi. Okay. None kuba umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi yarihutiye guhita yandika itangazo avuga ko ibyo u Rwanda ruri gukwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga nibyo avuga ngo des réseaux sociaux by'uko rwatewe n'abantu bavuye i Burundi, byo ntabwo ari byo. Urumva aho bati ngo ntabwo ibyo ari byo, ntabwo Burundi bucumbikiye abantu, nta n'umuntu ushobora guhungabanya ikindi gihugu aturutse mu butaka bw'u Burundi. Kuba yarihutiye kubyandika ubibona ute? Ntekereza yuko ibihugu byose ni uko bikora. Ntekereza ko urabona hariya babirekero gato hariya kuri paragraphe ya 2 ngo force de défense nationale du Burundi voudrait porter à la connaissance de la communauté tant nationale qu'internationale que le sol burundais ne peut pas être le sanctuaire des éléments qui perturbent la sécurité des pays voisins. Par contre, les militaires de la FDNB font la mission devrait constamment à ce que la sécurité soit bien assurée sur les frontières que le Burundi partage avec ses voisins. Il y a paragraphe où il avuga ko ubutaka bw'u Burundi budashobora kuba bwakoreshwa n'indiri y'abantu bashaka guhungabanya ikindi gihugu, sanctuaire n'indiri by'ibituranyi les pays voisins, ibihugu byose les pays voisins. Ngo ariko ingabo z'u Burundi zifite inshingano yo kurengera umutekano w'imipaka ku mipaka u Burundi busangiye n'ibihugu by'ibituranyi. Colonel Biyereke Floribert, umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi, kurengera ni gute kandi hari abantu babambuka bakajya gutera ikindi gihugu? Icyo ntekereza cyo kuvuga yuko abateye u Rwanda bataturutse Burundi byo rwose ntabwo wabyemeza. Nibyo bigaragara kandi byaza bikunze hari n'ibimenyetso, sibyo? Wenda icyo abarundi bavuga yuko wenda batabazi ibyo bashobora kwigira bwo uti n'abantu wenda, ariko iriya statement uko ikoze ubwayo ntekereza yuko ihabanyije irihuza kandi yihuse cyane. Ikindi cyakari kubikora kuriya nanone ushobora kubifata mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere kumva yuko ibyabaye bishobora kuba byakwegera u Burundi, sibyo? Cyane mu maso y'umuryango mpuzamahanga ndetse n'abaturanyi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni ibisanzwe kuvuga uti reka tujijishe uburari tubihakane kabishwe n'ubwo baba bateye hagafatwamo n'abantu bigaragara ko ari abarundi kuvuga ati abo nta n'ubo tunazi turabihakanye n'amba bandi.
urabyumva ibyo ni ibintu biri bisanzwe ariko icyo ntekereza yuko hari ibizaza nyuma yaho byinshi cyane tuzamenya n'ibyo tutazamenya ariko bizamenyekana mu nzego zifitiye ububasha urabyumva neza kuko hari abafashwe iki ni ikintu cyiza cyane burya abafashwe ndabisubiramo ni ingirakamaro cyane kurusha abapfuye sinzi ibyo mvuze niba ubyumvise ndabyumva kabisa abafashwe ni ingirakamaro cyane kurusha abapfuye kuko kugira ngo ukemure ikibazo ugomba kubaza gukemura umuzi wacyo hari n'amakuru avugwa yuko ko igisasu cyaguye hejuru y'inzu y'umuturage gishobora kuba cyaravuye mu kambi y'abasirikare b'i Burundi cyaraturutse hanze y'igihugu absolument kuko urabona ko cyasenye inzu kandi sintekereza ko abari bagifite bahagaze uruhande rw'inzu biravuga ko gishobora kuba cyarashwe kivuye mu ikambi kikaba cyo cyaguye hejuru y'inzu y'umuturage ibyo byose ni ibivugwa anyway ariko reka twizere yuko burya akabuye kagaragaye kaba katagikoze iki katakisha isuka ubwo se wa mugani uri aho gusa ntabwo ari umugani uri aho ariko ikindi cya kabiri ntekereza yuko ahangaha ingabo z'u Rwanda zabyitwayemo neza kuko iyo baza kugera mu baturage bari kubica pe ariko se uboneka mbaze nkubaza nuko bishe barabo mu kintu tubanze twibaza akabazo aba bantu umuturage ahurira he niba koko bashaka no kuzayobora u Rwanda bazayobora ibiti ndashaka kumbaza hano bikwereka yuko harimo abantu mutabaruka ndakubwiza ukuri hano narabikubwiye yuko nta mpamvu nimwe mbona muri iki gihe ishobora kuba umuntu yavuga ngo ngiye gufata intwaro njye mu ishyamba njye kurwana muri iki gihe ntayo mbona niba udashoboye kuba watanga ibitekerezo bya mu buryo bwa politike bigakemuka wumva gufata intwaro byamara iki icya kabiri iki gihe umuntu utekereza gutangiza intambara ya kinyeshyamba mu kuri kw'Imana isumba byose waba ushyigikiwe nande waba ushyigikiwe n'abane ntavuze wenda uko bameze ntekereza yuko ari nko kujya kwishora mu gucuruza ni nko kujya muri business mbere na mbere yo gucuruza fax muri iki gihe icyo vuga sindi wacyumvise ngiye ndacyakubaza wenda iyo mubaza wenda ari jumbo nere ibisubizo cyane ntubibone bitewe nuko mbyumva ndibuka hari igihe byigeze kuba buri gihe bisasu bituruka muri Kongo bibaye Rubavu byica abantu abaturage barasakuza ataka ibi n'ibiki icyo gihe ingabo z'u Rwanda zirazamuka ku mugaragaro umuvugizi w'igisirikare yari hari ya Nyabugogo itangazamakuru twese duhana tubwira ati ubu tugiye ku manywa y'ihangu nihagira uducokoza turategereza amabwiriza ya nyuma ariko ntabwo bazakomeza kutwangiriza bigezaho none hariya uribuka byatangiye Nyabimata abantu bakabyoroshya birakomeza ariko barirukanwa baragera cyangwa barapfa Nyabimata icyo gihe ababyigambye barahari bamwe ba Kariste barimo baraburanishwa ariko Kariste yasakurizaga ariko yabaga ari abantu bari kuri tele barimo kuyangiza abaturage urabizi imodoka zatwitswe amazu yasenywe imyaka yatwawe n'ubu ngubu nuko abantu bazakomeza bagirizwa ibintu bigume gusa gutya muri diplomasi icyo ntekereza nuko kubira byose kwangiza byo urabibona ko bihari icyo ntekereza ibyabaye kuri uyu wa gatanu ntekereza ko atari ibintu bishobora kuba gatatu kane ngo bikomeze ariko nanone urwego biriho biracyashoboka yuko ibihugu bishobora kuvugana kuko burya nta wikururiye intambara nta n'uyifuza yewe n'abarundi ubwabo ntekereza yuko muri bo keretse wenda ufite amaso apfuye uri mu bintu byo kuvuza ingoma z'intambara ariko wakwikurura intambara wese aba afite ikibazo keretse yuko hari igihe kigera hakaba nta yindi shu ihari kuko sintekereza yuko umugambi w'aba bantu iyo bitaza kuba ingabo z'u Rwanda iyo bazica muri humye gato bari abaturage bari gushira ibyari kuba utwakaye tuganira ibindi ndakubwiza ukuri kandi ko ntabwo nta wavenya ariko igihugu ni igihugu byazo bikunze gifite inshingano zo kurinda abaturage bacyo kuko igihugu ni abaturage ibiro ntekereza yuko ari igihe gikomeye yego ubundi burabihakana ariko nibikomeza kuba njye uko mbitekereza nk'umuntu ntekereza ko atari ibintu byaba kabiri gatatu ngo byihanganirwe kandi kugeza n'uyu munsi wa none ntekereza ko ubundi bugomba gutanga ibisobanuro byimbitse usibye aya matangazo mbona yanditse ayayo iyo kushaka kwiregura hano yakureze nta muntu ukureze avuga ati gusa twabonye ndaturuka hariya ibyo wenda
kuko n'u Rwanda ntabwo rwakoze statement uvuga ngo rwatewe n'u Burundi, rwatewe n'abantu bavuye i Burundi. So ibyo ni statement ebyiri zitandukanye. Reka wenda tureke kujya muri ibyo ngibyo cyane, dutegereze turebe, ariko icyo umuntu wese yakwifuza ni ukubana neza n'abaturanyi, tugatunga, tugahahirana, tugatunganira. Okay. Tugiye gutumikira badutumye. Yes, mukanya tugaruka. Nubundi nitugaruka nongera nkomeze nkwibariza ibibazo tugendeye ku bintu byabaye muri weekend. Umunsi no kuambira urambaza nta kibazo. Hari byinshi byo kumbaza cyane. Yes. Utabaruka hari abantu bagiye bavuga bati urabona mu kiganiro cyanyu hari gihe twandika ubutumwa bukabwinshi n'ubusome, ese ubundi mwagiye mureka natwe tukagiramo ijambo. Ntekereza yuko tugerageza kubusomara. Mu minsi iri imbere tuzajya tubaha n'umurongo wa telefone kuko hari ibyo dukora byiza ku buryo bizaba ari sawa. Ariko ndatekereza nko mu kwezi kwa karindwi mu matariki 10 bazaba bashobora kuba ibyo byose babikurikirana. Hanyuma hari umuntu ufite ikibazo avuga hano, tumwihorera, komeza ibyawe. Ndacyari mu bubanye n'amahanga. Mu ijoro ryakeye leta y'u Burundi yatangaje guverinoma, abagize guverinoma mu buryo nyine bwa kiyobozi byatangajwe ku mugaragaro. Hanyuma mu bagize guverinoma nk'uko mbibona kuri Twitter n'ubundi ya guverinoma y'u Burundi, harimo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'abandi ba minisitiri bagiye batandukanye, minisitiri w'ingabo. Ariko naje kubona ko inzego nkuru z'igihugu, wa muntu wawe wa mbere yitwa Steven Dukara, ntabwo nibuka amazina, ariko dukomeze kuko amazina bayabaye menshi yajemo kenshi. Perezida wa Repubulika ni umusirikare General Major retired, yari umusirikare, ubu ntabwo ari umusirikare. Burya ntabwo njya mbyemera cyane ko umujenerali yabaye retired burundu. Sawa, dukomeze kuko ariya masaruto bari gutera n'ukuntu babikwega kuriya. Ariko abari umuyobozi w'ikirenga n'ubwo yari umusivili, no mu nshingano mba mbona hari ko bimeze. Ubwo Perezida wa Repubulika umusirikare, Minisitiri w'Intebe Marshal, Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu nawe ni muri izo nzego, ko ni Commissaire de Police Chef Gervais Ndirakobuca. Hari no yitwa Ndakugarika, ntabwo ndi si niba ari wenda kugarika, keretse niba hari abantu babazi Gervais Ndirakobuca se wenda Ndakugarika menya n'undi. Okay. Ariko nawe bivuga ko ari mu nzego nk'iz'abasirikare. Abantu babyibajijeho, ariko se ubundi bibatwaye iki mbere na mbere? Nyine ariko ntibibuza abantu kwibaza. Bibaza kuki iriya leta nyine muri icyo abantu bibajije. Yes. N'abarundi yewe membe de Bunde bibaje se ko igihugu cyowe n'abasirikare kuva ku rwego ku nzego zo hejuru mbese zisumba izindi. Ariko uriya ntabwo ari umusirikare yaratowe. Wenda wavuga premier ministre ukavuga nabo ngabo, ariko nyine ariko uriya ni umusivili watowe. Ntabwo ari umusivili, yigeze bamwirukana mu gisirikare ngo azihungure se. Yaratowe ariko n'umusirikare. Yarademobirijwe, ariko ntabwo bazihunguye. Baramudemobilije, ariko bisobanuye iki ngibyo? Ariko hari icyo bisobanuye nyine witesha agaciro ibitekerezo abandi bantu bose bibajije. Ibitekerezo byanyu abantu bose bibaje batese kuba igihugu kiyobowe kuva ku mutwe kugera kuri minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'abasirikare bakuru, ese byaba bigiye gutuma habaho amahoro arambye muri aka karere? uburyo abantu babyifashishemo yabagiye nkusanya ibintu bivuga ku mbuga, haba hagiye kubaho amahoro arambye muri aka karere kubera ko igihugu cyowe n'abasirikare. Icyo nshaka kugira ngo nkubwire ni kimwe. Uyu ministre wa 14 hano, ministre de la solidarité nationale, des affaires sociales, des droits de la personne humaine et du genre, madame Imelda Sabushimike, ni muri babandi bita basangwa butaka. Okay. Kuko i Burundi ho imyanya bayitanga bashingiye no ku moko n'ibindi. Hanyuma ndashaka maze nkubwira ikintu kimwe. Mbere na mbere aferi z'abarundi ku buryo bakora leta yabo ntago bireba undi wari we wese, bire abarundi ubwabo n'uwo bitoreye. Perezida aba afite ububasha bwo gushyira mu myanya akurikije ibwiriza shingirwa ryabo abantu uko abyumva n'uko abishaka. Ariko reka ngaruke ku cyo wibazaga, nicyo abantu bibaza ari benshi. Ndashaka nkubwire yuko Evariste
agomba kubaha ikintu cyitwa uriya commissaire de police chef Ndirakobuca niwe ndakugarika kuko ndabona mu barundi bari kumufelicita bavuze ngo félicitations au commissaire de police chef Ndirakobuca alias ndakugarika un homme qu'il faut à la place qu'il mérite ono umuntu ukwiriye mu mwanya akwiriye nta kintu cyiza cyane icyo nshaka kugira ngo nkubwire rero ngiki ndashaka wumve ko uyu mugabo Evariste perezida w'u Burundi nyine cyubahiro agomba mbere na mbere kubaha ikintu cyitwa comradeship bisobanuye iki ni abantu mwabanye mwakoranye ni ukuvuga ngo kuba uyu munsi ari perezida uruhare runini arukesha bari abasirikare bagenzi be babanye mu ishyamba urabyumva neza ni ukuvuga ngo yaba agiye kwikururira ibibazo kutabazana hafi yiwe none ni kwa kundi ushaka kugenzura neza byanze bikunze ngenda asubira ku kintu kimwe imyumvire n'imitekerereze y'umuhisi nkuru nziza ntabwo byari kuzana perezida Evariste kugira ngo ari we uzamugira mu ngata hoya hagomba kuzanya benda ariko abajenerali bavuga yuko bashaka ko Evariste ari buza icyambere ibyo ngibyo ubwabyo icyo cyizere nubwo ntabwo ushobora kugipfusha ubusa muri bagenzi bawe ibi ngibi rero ntugashyizemo bake by the way ndimo ndagenda mbona sinye za Evariste kuba umuyobozi mwiza umva noneho ugikomeza ndakubwira kuri commentaire ziri ku rubuga rwa guverinoma y'u Burundi umuntu umwe yavuze ngo good example to set for all other governments short cabinet service to nation Mr. President no cabinet yabo ntabwo ari nini mwakovuze good example undi muntu ahita amusubiza what do you mean by a good example when it's a militarized government with only former rebels excluding all others who were there before them nicyo nakubwiye nkuru nziza ibya Prito Evariste byakoze yubatse cya kintu cyitwa comradeship that is it ariko urumva ko bya bintu abantu bibaza biri guhura n'ibyo abandi bibaza absolument nakubwiye yuko abamutoye bari bande nibyo nakubwiye mbere kuko mu Kinyarwanda ni nka umuntu yambwiye ati ni urugero rwiza kuba ushyizeho guverinoma wenda y'abantu bake izakorera igihugu undi akavuga ati ni iki wita urugero rwiza ari guverinoma igizwe n'igisirikari kiyobowe n'abahoze mu nyeshyamba kandi abari mu gihugu mbere bakaba batahawemo imyanya ibyo ubwabyo nanone it's another case hagati yabo ubwo rero icyo ntekereza cyo ndatekereza yuko abatagiye muri leta ya Evariste abenshi bareta bajya muri opposition ku ruhande rumwe nabyo si bibi urumva kuko ashobora kuvuga ati aho kugira ngo nzane abantu batazanyumvira mu kurangurura amabanga yanjye kuko uriya ni umwanya iriya ni imyanya nominative perezida ashobora kunoma abashaka mon frère ibyo mu byumve mu gihe yatowe rero reka tumuhe iminsi 100 tuzareba icyerekezo cy'abantu bari mu gukorana iyo minsi 100 gusa kumutega iminsi uya undi minsi 100 ushaka gukora assessment ukavuga uti iyi guverinoma ishobora kuzagera ku nshingano zayo wowe noneho nk'umusesenguzi ubona vuba ukurikije ibyo ubona muri iyi minsi 3 amaze ku butegetsi ine gutyo uri kubona biri gutanga icyizere hari ikintu kimwe byose ubirebe ngiye kwasesenga mu buryo bwose mbere na mbere reka mbere yuko uyu muvandimwe azagira ikintu kigoye cyane azahura n'ibibazo byinshi mbazo tibiye gushyira ku murongo ibyo umuhisi nkuru nziza atashyize mu murongo bizamufata umwanya bizamusaba ndetse n'abajyanama beza icyambere ni ikihe nkuru nziza politiki y'ububanyi n'amahanga yari tricky icyo nicyo cyambere ngiye kintu ntezeho kuzabona kuri uyu muvandimwe ni ukureba politiki y'ububanyi n'amahanga uburyo azayikora sibyo icya kabiri ubumwe n'ubwiyunge bw'abarundi kutumva yuko CNDD-FDD ariyo bisobanuye ubuzima bw'u Burundi bwose akamenya yuko hari n'abandi benshi cyane batavuga rumwe na CNDD-FDD urabyumva neza bashaka nabo kugira umusanzu wabo batanga mu gihugu banifuza kurya ku mugati w'u Burundi ikindi cya kabiri no please ikindi cya kabiri gikomeye cyane uburyo azajera imbonera kure n'iyi mitwe yitwaraga mu buryo buri aho ngaho buteye ubwoba akayijera cyangwa se akayidissolvinga Burundi kavaho mu rwego rwo kubaka ituze rigengwa n'igipolisi n'igisirikare
ibyo nabyo ni ikindi kintu kiri aho ngo gikomeye, ariko noneho kirusha ikindi cyose kuzahura ubukungu bw'u Burundi no gushakira abarundi akazi. Abarundi barakennye mon frere, nubwo natwe tuvuga ngo turakennye, ariko imikenere y'abarundi iri ku rundi rwego. Ibyo rero mu bivuga ntitukarebye abandi, ibyo ubibona ute? Mbibona cyane cyane bitewe mbere na mbere, bitewe nuko kugeza uno munsi iyo urebye imihahiranire hagati y'ibihugu byombi ugasanga itagishoboka, ugasanga amategeko ariho abuza abarundi kugurisha utwabo n'ibindi nk'ibyo ngibyo bitandukanye, biragenda bikaza ubwabyo bikakwereka ibindi. Ikindi kintu gikomeye cyane kuba mbonaho cyiza, ntekereza yuko ubwo bisa nkaho yubashye Kiliziya Gatolika, akaba afitemo yumvira cyane cyane musenyeri uriya musenyeri hariya, uriya musenyeri naba koko umwuka w'Imana akamukoresha, uyu mugabo nawe ntakomeze akakomeza akamwumvira, ko nabonye ko ari umugatolika mwiza, aramwumvira pe, akamwumvira kuko ajya buri mugoroba, ashobora kuzamugira inama nziza yo kuyobora igihugu mwese mukumira. byanagenda neza. Ariko ubwo rero icyo dushaka, Imana nikoresha uyu muperezida binyuze mu musenyeri, bikaba byiza, abarundi bazabyungukiramo cyane, ndetse n'ibindi bihugu by'ibituranyi. Gusa nabonye ibitegerezo ukuntu baba bameze kuri stade, abarundi n'abasirimu, babonye ko perezida ajya kurahira bose bari bambaye ibitenge, ejo bundi mu gushyingura bose bari bambaye imyeru, navuze bamenya kujyanisha n'icyabaye. Yo absolument, biterwa na protocole uko yabipanze. Hariho rwose ntacyo umuntu, ariko icyo ntekereza cyo kugeza uno munsi afite akazi katoroshye nk'abandi bayobozi b'ibihugu bose. Uburyo azabishyiramo mu minsi ijana nibwo dushobora kuvuga tuti kugarura ikintu cy'umubano wa nyawo, mu minsi ijana nibwo twamenya neza politiki ye uko imeze. Ariko ntekereza yuko kugeza uno munsi byose birashoboka, bizaterwa n'abajyanama afite, uko bizagenda. Katugaruke gato mu Rwanda, abantu bakunze kuvuga abantu bamunga ubukungu bw'igihugu, induru zikavuga, hakaba batavugwa, tukumva bugiye bivugwa guke. Ariko ndi mu bantu bamaganye ikintu cyitwa ngo ibipfi binini muhora muririmba. Ndavuga ni mu Rwanda, wavuga ko aryo ko bidahari. Navuze yuko nta numwe ushobora kwitwaza icyo ari cyo ngo akore ibidakorwa, kuko twagiye buriya nta gahora gahanze muvandimwe, nta gahora gahanze. Ariko uri mu bantu bavuga ko nta bifi bihari. Nagaga buryo mwabivugagamo ko mwavuga mu buryo buri siniko ukuntu, ariko utabivuze mu buryo buri siniko amugani wawe ngo bikimangira uvuga uti ibifi bikishundura. Oya, mwabivugaga ukuntu. By the way, hari ibintu bimwe ntazemeranya n'abantu benshi. Mwebwe mwavugaga yuko ari ndakoreka, ariko ntabwo byakorekaga. Oya, nta kintu kiri ndakoreka. Mon frère, nkubwire, biterwa n'igihe nyine, wenda ni iminsi ibicunga ikazabifata, ariko ntibyakorekaga. Nta gahora gahanze n'ibere rigeraho rikagwa mon frère. Reka nkwereke ubwo umukuru w'igihugu, ariko ko nibagiye kwambara isaha, numvaga ikintu nabuze. Mu gihe kugira ucyagaje ugiye kureba ku kaboko cyanditse. Biterwa n'ibyo umuntu aba yaratekereza, burya akazi kugatekereza ntibikoroshye. Urabona ko umukuru w'igihugu mu mpera z'icyumweru yavuze ijambo rikomeye, agaruka ku bantu bangiza umutungo w'igihugu. Yavuze ati amakosa yo ni amakosa, udakora n'udakosa, gukosa byo ni bisanzwe, ariko abantu bashaka gukinira ku maraso y'abantu yamenetse, abantu babohoye igihugu, hari n'abandi bazize ubusa, byarabivuze. Abantu bashaka kubikiniramo, hari n'abagiye nomema bati ibi bintu ntabwo dushaka kubyihanganira. Byatumye abantu batangira kwibaza, naho ibinyamakuru byaranditse, wenda inkuru zikaguma izindi zikavaho, aho nkabona banditse ati se cyaba ari igihe kigeze cyuko babandi biyumvagamo ko bafite ubushobozi burenze ubw'abantu bose bari kurya igihugu ko babyumva. Ushobora kwashyira akadomo, igihe cyaba kigeze, ushobora kwashyira akadomo. Nakubajije, banza washyira akadomo kuri icyo kintu wari uvuze. Nakubajije, ubushobozi burenze ubundi bwose bugirwa n'abaturage, it's not individual. Komeza. Ese igihe kirageze ngo babiryozwe? Okay. Hari ahantu umukuru w'igihugu yavuze, uribuka cyagiye twasesenguraga ibyari byavugiye mu nteko kuri raporo y'umugenzi w'imari ya leta, avuga amafaranga ya RDB ajya muri miliyoni 100 ngo zariwe n'abantu. Twaravuze ibyo bintu. Kumbe wa muntu yaje gufatwa
baramurekura ngo akurikiranwa ari hanze, aratoroka yegera Uganda ahindura amazina, arongera arafatwa aragarurwa ashyikirizwa ubutabera, arongera ararekurwa ngo yikurikiranwe yibereye hanze. Bumvise ko bati ariko ubwo butabera ni ubuhe? Kandi iyo ni kesi imwe muri kesi nyinshi. Ibi bintu bibona ute? Dufite iminota mikeya. Okay, ndashaka kubwira ikintu kimwe rero kandi unyumve neza. Kuba Perezida Kagame yaravuze ayo magambo ni bigaragaza yuko nawe ubwe abona ko ibintu bimaze kurenga urugero, sibyo? Va muri telefone nkubwire niwe wambajije. Narebaga nyine n'umuntu ukoze gahunda. Ntacyo ibyo ngibyo biraza ariko turimo ni mata zikomeye cyane. Subiza. Kuba yaravuze ari amagambo ni bigaragara yuko nawe amaze kubona ko ibintu bimaze kurenga urugero. Hano twagiye tuvuga tutingira ngo ninjye nayo twavuze, ndavuga nti corruption yo mu Rwanda nimbi ku rwego rubi cyane kuko is sophisticated kandi is syndicated. Urabyumva neza? Ariko nanone ikindi kintu kimaze kugera ahantu ntekereza yuko aho bimaze kugera abantu bamaze kumva ko bafite confidence zirengeje na power, bumva ko ziri ahantu hari ikibazo gikomeye cyane mu bantu benshi cyane. I'm sorry to say so. Dufitemo abantu bundi utakabitekereza yuko bakaye bakora ibintu nk'ibyo bakora ku mpamvu zihe. Ni abantu bazi neza aho tuvuye, ni abazi neza aho twifuza kujya, ni nabo bazi iyi system neza kurusha n'abandi, nibo bakaye bayishyigikira, ariko they are the people who are distracting it. Nicyo kintu kibaje kurusha ibindi. Kandi those criminals, reka mbivuge gutyo nubwo ntawe baraciye. Nibo n'aba criminals abo bantu always baba bafite nabise syndicate, baba bafite imbaraga mu ahantu hatandukanye, kandi ni ibintu bateguye igihe kirekire, babaziranye banabiteguye igihe kirekire. Mbazo uti how aba bantu banabirebe for the people who are nominated, baragenda bagafata abantu bakabinjira muri system, abizi ko ningira ikibazo uriya aza protege. Yes, uriya zambere ijisho, azakora cover up, yazakora cover up, azakora cover up, uriya zamenye ikigiye kuba. Kuko yuko igihe kirageze yuko abo twabonaga some of the old guards, reka mbivuge gutyo, old guards, some of old guards, kuko ntawe utayobora mu gihe ahawe icyizere agahabwa na direction. Ntawe kuko ugendeye ku mabwiriza. Igihe kirageze yuko bamwe mu bo twitaga inyangamugayo bagaragaje ubunyangamugayo buke. Igihe kiragejeje ko muri aba basaza hafi ya bose nabo ubwabo bicara bakitekerezaho. Noneho bamwe bakanakurikiranwa by the way. Yes, ubundi iki gihugu mu gihe haba hari umurongo mwiza nta muntu utayobora, sibo bize gusa. Ariko why always ugasanga always this yakoze iki, yakoze ibi, bakoze ibi. By the way, reka nkubwire, hari n'ikintu kimwe tugomba kumenya. Abantu bagomba kubaha abantu muri capacities zabo. Mutabaruka ariko mbwira n'abantu yuko nabagomba kugira esteem. Mutabaruka wowe kuba njyewe ndi dufata urugero, wenda ndakuyobora, unkwiriye kubwira ngo genda utuke kanaka kuri mikoro ukajya kumutuka because I said so. Ubwo se ubwo ni wowe umututsi cyane ngi. Absolutely. Ibi bintu n'abantu bagomba kubimenya. Kuba wenda uri line minister wanjye, it doesn't mean that ugomba kuntegeka. No way. Ntabwo ushobora turi hariya twese mu buryo bwemewe n'amategeko. Ku line minister wanjye ntabwo ntegeka gukora amafuti ngo nyakore ngo minister yavuze. What the hell is that? Ibyo ntabwo ari ibintu abantu natwe tugomba kwigirira icyizere, kandi tukamenya yuko ikigomba kubahirizwa ikitari mu mategeko. Umuntu adashobora kuza ngo yevante ibintu abikubwira ngo ubikore ubibona ko ari n'amafuti. Kangwereka ikindi kintu cyinshi ibintu. Ukihanganira cyumva ukajya kumva Mutabaruka ni uyobora urwego, umugore we ayobora urunguru, murumuna w'umugore ayobora ruriya, murumuna wa Mutabaruka ari hariya, mwene se ari hariya, ugasanga bimeze nkaho ari urugo ruyobora inzego zitandukanye kandi zifite ukuntu zuzuzanya. Ndaza kugusubiza kuri iki kintu ubwacyo. Ariko iki kintu cyumva ubwacyo si umwihariko w'u Rwanda gusa. It wouldn't be a problem at all. It's a big problem. Uretse gatoya Mutabaruka ndashaka tubiganireho turebe how it can be a problem and how it can't be a problem, kugira ngo turebe impande zombi. Reka duhere how it can be a problem. Mu by'ukuri niba ndi minister, I take example, ndi minister wa finance, umugore wanjye akabera Rwanda Revenue Authority,
sibyo ndashaka tubigendanemo neza murumuna wanjye akaba ayobora Central Bank umugore wa murumuna wanjye unyuve neza akaba wenda ayobora dufata urugero wenda yungirije wenda auditor general ni ukuvuga ngo ibyo bintu bitatu ubwabyo it is very dangerous ku rwego runaka whatever bibaye gutyo nk'uko byaranje ni ukuvuga ngo ngewe nyobora Ministry of Finance umugore nyobora Revenue Authority ariyo urwego rushinzwe gukusanya umwe muri barumuna bayobora Central Bank hanyuma undi ariko ni auditor general ibyo ngibyo ubwabyo uzakoramo ikosa ahantu runaka undahita mubwira ati do biroroshye ko ibyo bintu wabikavaringa ku rundi ruhande nanone ntacyo bivuze ndamutse ndi Minister of Finance urumva umugore wanje akaba ari directeur wenda muri ministeri runaka turabyumvikanaho kuko kuba umugore wanje ntabwo bimwe mu burenganzira bwo kuba umunyarwanda understand that wenda umwana wanje akaba sibyo kuko ni umunyarwanda nk'abandi kuba ari umwana wanje biologically ntabwo it does not deprive rights afite nk'umunyarwanda people understand that akaba wenda ari umuyobozi wenda wa banki y'igihugu itsura amajyambere BED sibyo ibyo ubwabyo niba baragiye mu buryo buri merit uranyumva neza merit yaryo ni ihe barakoze ikizamini nk'abandi bose atari nominative atari nomination kuko ari nomination bakaba nomero muri iyo myanya no ari abantu bakoze ikizamini babimerita bafite ubushobozi bakaba chosen there is no problem whatsoever kuko nabo n'abanyarwanda bagomba kubona ibyiza by'igihugu bagomba no gukora u Rwanda bititawe ngo n'abana bakanaka cyangwa bakanaka that one I think you understand it I can't reka nkubwire ijambo reka ngusobanurire ibyo ngibyo wabyemera wabihakana ntabwo uzabuzwa uburenganzira ni nacyo kintu cyane ntongana n'abantu bakavuga ngo reba ngo wenda dufate urugero wenda Dr. Nkoyamazi mwene Dr. Mpayimana uvindimwe na injiniyeri Nsekambabaye akaba afite umugore Dr. Mwiza ngo abantu bose bafite akazi muri leta so what oya aho ubwo ryo utanze sirwa oya fata ministre Nkoyamazi ngo state minister runaka ahandi ari deje noneho ahandi ari umuyobozi w'ikigo gishamikiye kuri leta ahandi noneho muri polisi naho harimo ntuza naho ahantu hose hariyo ntuza ibyo bintu by'ikiryango n'indakubwiye ko ari byo byonyine biri ariko se baramutse bafite ubushobozi wakabimenya ubushobozi se budakorerwa ikizamini ngo abantu bajye mu kazi n'ubuhe bushobozi noneho so nimabizambya uvuga uti babizambije kandi babateretsemo wowe wakora iki rero what can you reka nkubwire ntabwo ari ngenda uretse gato uretse gusubiza ikibazo gisobanura yuko ufite nominating power yego wewe wabigenza nta kiryango natereka mu myanya n'abandi igihugu cyose nabo kizwe n'umuryango umwe ntabwo bishoboka ariko wemera ko umuntu ashobora hari n'abakora ikizamini ariko bakemezwa na cabinet urabizi ariko ikizamini bagikoze nibwo aho cabinet itajya guhindura amanota ako se akabazo k'amatsiko mfite uwo muntu afite ubushobozi dufata urugero ubushobozi reka nkubwire uretse gato uwo muntu afite ubushobozi nta kintu azitwaza mu kazi hari amategeko amugenga uwo muntu bamwimakaza ushingiye maze kuvumbura ariko biteza ibibazo ntabwo ibyo byazongera kubaho uti kubera ibintu by'ikiryango kuvuga ngo umugore niwe uyobora iki umugabo ayobora iki ngiki nawe nabahindura nkamushyira hariya n'undi hariya ibyo bintu byica ubutunzi bw'igihugu Ndimubwira urabizi rega nawe urabizi njyewe se turi mu bwonko bwanjye ariko isi neza ibintu by'ikiryango kuva mu n'ikigo bayobora inzego ibyo bintu n'amafuti igihugu kigizwe n'abantu berenga miliyoni 13 wenda tuvugemo ko abizi bafite ubushobozi bwo kuyobora bya byose miliyoni 3 barimo ko tubona kaminuza zisohora abantu buri munsi ntabwo abantu bamwe aribo bagomba kuyobora niyo mpamvu usanga buri kintu byapfuye gutya ubu ntibagiye kuryozwa uzarebe yakora no kuntu bivuga ibyishimo byinshi bikomeye kuko ibintu twavuze kuva kera abantu bamwe bakatwamagana ibintu bigihagaragara dusaba ubutumwa n'iminota 3 turangiranye turasoma ubuye ko iminota turangiranye nibi turangiranye uko biri kose
hari umuntu umwe undebere wa muntu niba ari we. hari undi uje nonaha kuko uje nonaha ufite nimero irangijwe 778. reka nze mbanze ndebemo kuko ntago namugendana gutya iyo umuntu akoze igikorwa nk'iki ngiki, ariko ubwo si ngombwa ko tumuvuga cyane. ntabwo tumuvuga cyane, ariko ngewe uko mvuga ndavuga izina rimwe gusa. undi ngo Kenisi ngo bimerita ngo hahaha ngo ndamusetse. uranseka gute? Reka nkubwire ijambo rwe mezami. ngo arabirwe bambagara abandi ngo mu mpera akazi abandi bakamuherekezayo ngo byanyuze mu kizamini. ngo Kenisi garagishe ngo yitwa Rukata we yitwa Rukaka Steven. wakoze ya gahunda. ni Steve nyine n'ubundi namushuhuje. undi hano aravuga ati hano message ntashobora gusoma, nageze kandi bakoze sibo ni ukwisekera gusa. uvuga ngo minisitiri nyoye amazi ngo anywa amazi gute? undi ati ndagukunda we na Kenisi nyobora imwe muri fan club za Paris ntimumvuge ariko murebe kuri konte akantu kagezeyo. Okay. ubu ngubu bamaze gusobanukirwa ubu ni umusportif wa bien. hanyuma rero amasaha ageze ntabwo twemera komeza. reka nsabira abantu bose umugisha. Uwiteka Mana wowe utanga utizigamye, wowe ufite ibisendereye ku meza yawe, aba bantu bose bagure kandi uko biri kose buri muntu haze kwizera kwe, uhe n'umugisha cyane cyane imirimo y'ibiganza byabo. Amen.